Iyi ni Best Fashion Design TV. Tubazaniye imyenda itandukanye y'abagabo, imyenda ushobora kwambara ukaberwa, imyenda ushobora kwambara mu birori ukaba rwose wambaye neza. Ni imyenda yitwa abacost. Iyi iyo uyireba ubona ari amakoti asanzwe nk'ayandi yose dusanzwe twambara, ariko akaba akase bitandukanye, kandi ni imyenda iba kuri taille cyane, iba igomba kuba yegereye umuntu, ikoze nk'uko umuntu akoze. Idorwa mu buryo butandukanye, imwe iba ifite imifuka, iyindi idafite imifuka. Ni imyenda rwose igezweho muri iki gihe, abantu bazi kurimba iyi myenda bamaze kuyizirikaho. Reka tubereke modeli zitandukanye ushobora kudodeshamo iyi myenda ya abacost. Nk'uko nabibabwiraga, iyi ni imyenda ushobora kudodesha mu buryo butandukanye, ariko nanone biragaragara ko ari imyenda umuntu yambara rwose bikaba byiza cyane mu gihe kitari icy'ubushyuhe, kuko iba ifunze kugera hejuru, igira udukora twiza cyane. Ni imyenda iyo rwose bayikudodeye neza, iba ikubereye, iri kuri taille neza, ukayishakira inkweto nziza, ibindi rwose nawe urabyibwira. Reka mbereke modeli zitandukanye z'iyi myenda. Ngira ngo iyi mwayibonye, ushobora kuyidodesha mu mabara atandukanye, mu mabara yose rwose wifuza bigakunda. Ushobora no gukoresha imashini zitandukanye ndetse n'ibipesu by'ubwoko butandukanye. Urabona ko ushobora gukoresha gros fil kuri uyu mwenda, cyangwa se imashini yita corneli n'izindi. Ushobora no gukoreshaho boruderi. Hari uburyo bwinshi ushobora gukoresha ugashyiraho indabo, zaba indabo z'inyomekano cyangwa indabo bashushanyijeho. Iri ni ikote ubona rimeze nka ariya yandi, ariko rifubitseho akandi kantu uruhande rumwe. Kariya murakabona kariho buto zigera muri 6. Iyi moderi nayo iba nziza cyane. Murabona aka kandi kariho n'uriya mudari. Urabona uko umufuka w'iriya kote umeze. Murabona n'ikora ko bitandukanye na ya yandi, ariko imifuka hasi ni ibiri nk'isanzwe y'ikote, ndetse imbere hari umufuka umwe w'ikaramu. Iyi nayo rero ushobora kuyidodesha. Haje akandi keza cyane. Aka gakote nako kaba keza cyane, ako ushobora kukambara mu gihe cy'ubukwe. Ngira ngo nk'uko mubibona hariya imbere, kariya kantu kagaragaramo imbere niko gafungwaho biriya bipesu, ugakuyemo ryasigara rirangaye, ariko ko riri kuri taille n'ubundi nabwo yaba iyindi modeli, ariko hakaba hasigayeho intoboro z'ibipesu. Ifite imifuka isanzwe ariko idapfundikiye ibiri, ndetse n'umufuka wo ku ikaramu. Iyi nayo rero ushobora kuyidodesha ikaba ikote ryiza cyane. Ipataro ni ibisanzwe, ariko uramutse ubishaka ushobora kuduhamagara tukanayigukorera, cyangwa se ugashaka n'undi mutayeri akayigukorera. Uyu ni umwenda mwiza cyane rwose nawe wakwifuza. Tugiye kubereka akandi gakote nanone keza. Murabibona ko iyi irafunguye rwose, nayo ifite imifuka idapfundikiye. Hejuru ku mufuka wahashyiriweho ku ikaramu cyangwa ntuwushyireho. Ngira ngo mwabonye hariya ku ntugu ukuntu hakoze. Uharebye neza hariho akantu abatayeri bakunda kwita epaulette, ariko ni kanini cyane kandi gasa n'agafasheho neza neza, kakinjiramo hariya ku ikora. N'ipataro iriho, murabona umufuka wayo ni wa mufuka ufite akantu kamwe ariko kanini, hariho na buto bisanzwe. Noneho dusoreze kuri iyi ngiyi. Ku bantu bakunda kwifunga rwose, urabona ko iyi ni nziza cyane rwose. We yakabirije ashyiraho n'inkoni. Urabona ko hariho n'isaha n'ibikomo ku kaboko k'iburyo, ndetse ku mufuka yashyizeho rwa rurabo nababwiye ko narwo urwo rurabo narwo tuzarubereka uburyo rukorwa. Ziriya ndabo nazo zikorwa mu dutambaro. Tuzabereka ukuntu ufata agatambaro keza k'ibara wifuza ukakazingazinga, uburyo bakazinga kugira ngo kabyare ruriya rurabo, nabyo tuzabibereka, ukarushyira mu mufuka, ikindi gihe ukaryambara rutariho. Ntabwo bigomba kudodanwa nk'uko bamwe bajya babyibwira. Rero mukomeze mugubwe neza kandi muryoherwa n'ibyiza Best Fashion Design tubagezaho. Ibihe byiza, ciao.